ukuri gutangaje mu by'ukuri, ukuri gutangaje kwa Yezu, mu by'ukuri ukuri gutangaje ku mibereho n'ubuzima bwa Yezu, amakuru yerekeye kuri Yezu cyangwa se Yesu bitewe n'imyemerere tuyakura nyine mu byanditswe byera, nubwo nyine Yohani nyine atubwira ko ari igice gitoya cy'ibyo yakoze byose. Mu by'ukuri nubwo ibyanditswe nyine bidatanga amakuru arambuye nyine ku buzima bwa Yezu cyangwa se bwa Yesu bitewe n'iki, bitewe n'ukuntu umuvuga, mu by'ukuri rero bitanga nibura basi nibura umurongo umuntu yagenderaho ashaka nyine kumenya byinshi mwerekeye. Mu by'ukuri hifashishijwe ibyanditswe byera. Rero uyu munsi tugiye kugaruka ku bintu cyangwa se ku bintu nyine ushobora kuba utaramenye kuri Yezu. Mu by'ukuri rero Yezu yari muntu ki? Burya ngo Yezu twanye tubisobanure neza. Yezu yari umuntu ngo wagiraga burya ngo ubuntu ngo bukomeye cyane, burya ngo kuriya ngo twamubonaga, burya ngo Yezu burya ngo no musango ngo yagiraga ubuntu, burya ngo ntaga ari ibyanditswe gusa ngo twagenderaho gusa ahubwo burya ngo Yezu ngo yagiraga n'ubuntu, ngo yagiraga n'umutima w'urukundo, gukunda abantu mu buryo busanga, usibye donc mu yandi magambo, usibye no kuba nyine Yezu twari tumuzi nk'umuntu waje gucungura isi, agacungura abantu. Burya ngo Yezu cyangwa Yesu burya ngo no mu mibereho ye isanzwe, tuvuye mu bijyanye n'umwuka n'ibyo bakamana, burya ngo ari umuntu mwiza cyane, ngo bagiraga umutima w'ubuntu n'urukundo. Ikindi cya kabiri ngo burya ngo utaruzi kuri Yezu, burya ngo Yezu burya ngo rimwe na rimwe burya ngo ubwo yakizaga abantu, cyese mu yandi magambo kwa Yesu yajyaga agakiza abantu, burya ngo Yesu ngo ntabwo ngo yajyaga yifuza ko ibintu ngo bijya hanze ngo bimenywe. Mu yandi magambo nkuko dufite nyine abapasiteri b'igihugu ugasanga agira ati hano hari ikiganza gishyushye, ikiganza kirashyushye, nimuze kibakoreho bunasigaye ubushyuhe bubasakare mu kiribya birwara n'ibikarande n'imiki n'imikasiro n'imyako byose. Ubyo rero ngo Yezu ubwo yakizaga abantu ntabwo yajyaga avuga ati mfite ikiganza gishyushye yemwe ngo nimuze nkibakozeho ubundi imikasiro igena, ahubwo wowe nubwo yabikoraga gutya agakiza abantu mu by'ukuri ngo ntabwo yafataga umwanya hagiye kubya gabyigambe cyangwa se gagindi abibwira abantu uti nimuze reka. Ikindi cya gatatu rero kumenya kuri Yezu cyangwa se Yesu bitewe n'ukuntu wamuvuga, bitewe n'ukuntu idini rya nyine ryakwishe kumuvuga. Mu by'ukuri rero ngo Yesu cyangwa se Yesu burya ngo ubwo cyangwa se mu yandi magambo yajyaga ubwo yatuburaga amafunguro n'ibiryo, cyangwa se kwa kuri nyine yigeze gutubura amafi n'iki, burya ngo burya mu busanzwe mu by'ukuri ngo Yezu cyangwa se Yesu yarazi inzara icyari cyo. Mu yandi magambo ngo ntabwo yari kureka ngo bari abantu ngo bagende gutyo, kuko burya yarazi inzara icyari cyo. Burya ngo ibyo binashoboke ko abahanga benshi bemeza ko ngo ari byo bishoboka kuba ari nabyo byanatumye burya ngo bimutera kumva abagira impuhwe, aravuga ati reka dutubure aya mafunguro, dutubure mugati, dutubure aya mafi, abantu barye bahage. Burya ngo baranariye ngo baranasigaza, burya ngo baranariye ngo burya barijuta baranasigaza. Mu yandi magambo rero bivuga iki rero? Abahanga mu bya teologiya cyangwa se abahanga mu bijyanye n'iby'Imana cyangwa mu bijyanye n'iby'iyobokamana, mu by'ukuri nk'uko benshi bakunda kubivuga, burya ngo Yesu ngo burya ngo yabikoze kuko ngo arazi ukuntu inzara ngibabaza, burya ngo arazi inzara ukuntu ibabaza, abikora nyine mu rwego rwo kugira ngo akize abantu inzara. Mu yandi magambo abakize nyine ibyo byose, ko yarazi ko ibyo byose nabyo bikenewe, umubiri ubikenewe. Ikeneye rero ukwiye kumenya kiyongeraho, burya ngo Yesu cyangwa se Yezu mu by'ukuri rero yemeraga cyangwa se mu yandi magambo yemeraga ko kwigisha abantu ukaba bigisha iby'iyobokamana ubundi asigaye ukagenda, burya ngo gusa ngo bidahagije. Akaba ariyo mpamvu rero burya yafashe umwanya uhagije akajya rimwe na rimwe akora ibitangaza, yamara gukora ibitangaza ariko akanakora n'ibindi bitangaza urugero nk'ibyo twavugaga bijyanye no gutubura ibiryo, gutubura amafi n'imigati. Kubera iki? Yabaga azi ko n'ubundi nyuma y'ibyo bigishije nibagenda bakicwa n'inzara ngo bya bindi ngo bigishijwe biri buze kugira ute ntacyo biri bubamarire. Ariko ubwo yemwe ubwo tubihuje natwe n'inyigisho z'iki gihe z'iminsi, nimba ubwo abantu bigisha abantu ubundi basigaye bundi abantu bakagenda bikarangira bityo, urumva inyigisho ze hari icyo zimariye abantu ra ako kantu agatekerezo. Mu by'ukuri rero numva ko twagwiye kugendera nyine kuri bimwe mu byaranze ubuzima bwa Yesu, ariko no by'umwihariko tukarebera mu buzima bwo mwimbere, muri byinshi bitandukanye birimo n'ubuzima bwe bwite mu busanzwe, ukuntu yari ameze, ukuntu yari abaye, ko byatanga inyigisho cyane cyane ku muntu wese waba wifuza kuba umuvuga butumwa. Burya ngo nta na rimwe burya ngo Yesu yigeze akora ibitangaza yigaragaza cyangwa se ashaka kwicira mu mvugo z'iki gihe. Ikindi yatuburaga amafi n'imigati,
yatuburaga amafi n'imigati burya kugira ngo ahaze ibifu bya benshi. Ikindi cya nyuma twasoreza mu by'ukuri burya ngo Yesu bimwe mu byamuranze yabayeho burya ngo ari umuntu utishimiwe, burya ngo yabayeho n'umuntu utarishimiye, burya ngo n'abafarisayo bitewe n'iki abo mwigeze mwumva bitwa n'abafarisayo n'amadini y'icyo gihe. Mu by'ukuri ngo yabayeho ngo atishimiye n'amadini y'icyo gihe bitewe n'iki ngo yaza akavuga ko ari umwana w'Imana, ariko abandi bakavuga atari ko uyu mwana w'Imana nawe umeze uko nguko, uyu mwana w'Imana ugenda ari gitsi, uyu mwana w'Imana rero nawe yaba afite ikibazo. Mu by'ukuri rero birangira nyine abantu batabyumva, burya ngo baranamurwanyije cyane. Rero buriya ngo baramurwanyije hafi yo kugira ute, hafi yo kumugira buriya ngo biriya ngo bakoze byo kumwamba ku musaraba, buriya bigaragaze ko ngo bari bamurwaye igihe kirekire. Akaba ariyo mpamvu rero ngo byarangiye nyine bagize ute, banamuhambye ku musaraba. Yemwe ntibizoroha. Reka dore ubutaha rero urasobanukiwe nyamuneka, naho ubutaha.